ndabasuhuje banyarwanda banyarwandakazi, bakongomani bakongomanikazi, barundi barundikazi, mukunda kandi mukurikiye ibiganiro bya Menya Impamvu TV. Turi ku itariki ya 24 Nzeri umwaka wa 2025. Muri kumwe nk'uko bisanzwe na Innocent Niringiyimana, umukunzi wanyu, inshuti yanyu, umusesenguzi, ndetse tukagera n'igihe dutera intambwe tukareba icyakorwa kugira ngo aka kaga akarere karimo, harimo abanyarwanda, harimo abakongomani, harimo abarundi, abaganda n'abatanzania n'abandi bagenda bagirwaho ingaruka n'iyo zo ntambara zashojwe n'agatsiko k'abavantara, abashumba bampatse ibihugu mu karere, ture ko zarangira. Ubu rero ndaje mu by'ukuri nta yindi ngingo ikomeye mbazaniye idasanzwe uretse gutabariza abaturage b'Igoma. Tumaze iminsi twakira ubutumwa butandukanye bw'abaturage b'Igoma cyangwa abanyarwanda bafite inshuti muri Goma. Ibintu biri kubera Igoma biteye ubwoba, ntaho bitandukaniye ababaye muri punguza waginga, ababaye muri kwitaba inama ukitaba Imana. Hari umukunzi wamenye Impamvu TV uri kudutegura ubwicanyi bwabereye Ruhuha mu Bugesera, muri Ngenda, ku Ruhuha, za Gakomeye, za Kindama, za Kindama, Nzira Nziza, Nyarugenge, Mareba, za Shyara, aho hose ahantu hagiye habera ubwicanyi. Ari kubidutegurira kugira ngo twumve ibintu byabaye icyo gihe. Ibyo bintu byabaye icyo gihe rero bikanakomeza mu bundi buryo no kugera 97 muri punguza waginga yabereye Ruhengeri na Gisenyi n'igice kimwe cya Kibuye ndetse na Byumba. Nibyo biri kuba Igoma. Abaturage barashize. Hari ubutumwa rero batugeneye ngira ngo ngiye kubagezaho mwumve ibintu biri kuhabera. Mbere yuko rero mbagezaho nk'uko bisanzwe, mwiyandikishe. Niba uri mushya ntugakumva ikiganiro tuyandikishe. We muturage uri Igoma, ntugire ngo twarabatereranye. Abanyarwanda b'umutima batemeranywa n'agatsiko k'abavantara b'abashumba bari kuyogoza akarere bahereye mu Rwanda no muri Uganda, ntago bashobora kubatererana. Turi kumwe, turabashyigikiye. Ubwo butumwa rero buteye bute nibwo ngiye kubagezaho. Wowe ugiye kubwumva nanone ntibibagirwe gukora like, ntibibagirwe no kubusangiza abandi kugira ngo twamagane ubu bwicanyi. Ndaza gusoza rero ngira icyo mvuga ku ijambo Perezida Tshisekedi yavugiye muri Loni ryerekeranye n'ubu bwicanyi. Mwumve uko leta ya Kongo iri kubicunga, iri kubikurikirana. Abafite icyizere gike bagira icyizere. Ibyo byose hari abazatabarwa, ibyo byose muzatabarwa. Reka rero twumve ubwo butumwa. Nabugerageje kubushyira mu nyandiko kubera ko amajwi yabo ntashobora kuyatambutsa kubera umutekano wabo. Hari uwabanje agira ati: mwaramutse neza, ndabashuhuje kandi mbashimira cyane ku biganiro byanyu kuko bidukomeza. Uyu ari mu Rwanda ariko akagira imiryango muri Kongo. Rubanda nyamwinshi ruba rubateze amatwi nubwo rutavuga, kandi ni wa mugani wa nyakwigendera Jay Paul ati nubwo tutavuga si uko imitwe yacu iri mu busa. Muramwibuka Jay Paul nawe zaramuhitanye. Akomeza agira ati: inkunga yanyu rero ibikenewe kuko itabariza ikanahumuriza abanyarwanda
baguye mu maboko y'abashumba bampatse ibihugu nk'uko ukunda kubivuga. Imana ibaha umugisha, ijye ibafasha kandi ibarinde amaboko mabisha y'aba ba esikorupiyo. Sikorupiyo murabizi ko ari ka gasimba, igisimba kiba gifite ubumara bubi cyane, ndetse n'abuzukuru babo. Ntabwo nabasha kwivuga amazina kubera umutekano wanjye muzi muri izi za esikorupiyo zica igihumeka cyose. Ariko nabasabaga ikintu kimwe, ese nta kuntu mwajya mutambutsa ibiganiro bishishikariza abantu, cyane cyane urubyiruko rushorwa mu bwicanyi bukorwa na M23 rushutswe, rukaba abenshi bari hagati y'imyaka 20 na 25, kandi rukaba rwigishwa kumena amaraso. Bizwi ko ari ihame ko iyo umennye amaraso y'inzirakarengane bitinda akagusama akakubera umuvumo. Aha niko babyemera, wagira ngo ubu ntibigishoboka ko abantu barishe ariko ukabona barinze bagera mu busaza kandi baramenye amaraso y'inzirakarengane. Kugira ngo aba bana kubera ko bakiri bato bareke kwijandika mu bwicanyi buri kubera hariya hakurya Kongo, ndaza kugira icyo muvugaho, kuko aba bana nibo bari gukoreshwa mu bikorwa byo gushimuta ababyeyi bakuru, kubica urubozo, gushorwa mu bikorwa byo kubafata ku ngufu, byo gukora ibikorwa bya mfurambi byo gufata abagore ku ngufu. Harimo n'abakagombye kuba ari ba nyina, ari ababyeyi babo, kugira ngo batangire kujya batekereza bati, ese uyu muntu tugiye guhohotera afite icyaha ki? Turamuhora iki? Ubu mujyi wa Goma, reka arakomeza avuga ati, ubu mujyi wa Goma amarira ni menshi, abantu benshi bari gushimutwa, baricwa urubozo, bityo ko urubyiruko rushorwa muri ibi byaha bizabagiraho ingaruka bo n'imiryango yabo. Nizera ko ibiganiro wakora byagera kure kandi bigafasha nk'uko dukurikira ibiganiro ukora n'ibiganiro izindi mpirimbanyi zikora. Ibyo Muzarenda atanga bikaduhumuriza, turamushimira kandi tubari inyuma. Arakomeza agira ati, mwongeye kwirirwa aha turi mu mujyi, haba hari abantu benshi baturebuzwa, bashaka gufata fone zacu cyangwa telefone zacu ngo barebe ibyo tuvugana n'abandi. Ni uko dusabira. Nyamara mperutse mu mujyi wa Goma, abariyo bene wacu bari kutumenyesha ko abaturage bashize, bari gushira neza neza. Kuko nkatwe dufiteyo imiryango iduha amakuru uko bihagaze, bimeze nabi cyane. Abantu bari gushira, bari gushimutwa ku manywa na nijoro, bakicwa urubozo, bakinjizwa mu magereza atandukanye yabaye nk'amabagiro. Amakuru tukayamenya ari uko hari nk'abashoboye gutoroka. Hari ingero nyinshi nabaha. Twahera nko kuri prison yashyizwe ahitwa kuri Assemblée Provinciale, hakaba harashinzwe konteneri zifungirwamo abantu, bakazifunga burundu ku zuba, kuko uwaduhaye amakuru yavuze ko nta mazi babaha, nta cyo kurya babaha, kugeza ubwo umuntu ufungiyemo yiyeranja akanywa inkari ze kugira ngo abashe kuramuka. Murumva ibyo byaba igihe kigari iki? Benshi bagwamo rero, abapfiriyemo babashyira mu magunira bakajya kubajugunya ahatazwi. Mwumvise bya bindi Roza Kabuye yakoreye muri Kigali, biri gukorwa hehe? I Goma. Ahandi ni prison bashyize kuri Mongoma hejuru. Abazi Mongoma murahazi, aho abaharokokeye bavuga ko kuri iyo prison ikorerwamo ibikorwa bibi by'iyicarubozo, maze abaguyemo bakaba barahateguye ibitiyo binini bakabajugunyamo,
bakagenda aho tutazi. Icyo biteye ubwoba, biteye bitera. Mm? Ayo matiyo bikaba bitazwiho aho iyo mirambo yerekezwa. Aho ni aha kabiri. Ahandi ha gatatu hari prison ni ahitwa kuri Shiyemesha. Aho hantu abari i Goma bazatubwire Shiyemesha ni hehe, se ni mu kihe gice cy'umujyi wa Goma, aho abaguyemo nabo hafungirwamo abantu benshi bakicwa urubozo. Abaguye muri iyo gereza nabo bagashyirwa mu mifuka, mu magunira, bakajyanwa kujugunywa ahatazwi. Muzi ko ubushize twavuze ko bajugunywa muri lac vert cyangwa se mu mazuku ari muri hafi n'ikiyaga cya Kivu, ahantu harimo amazuku maremare cyangwa icyobo kirekire. Murumva. Indi prison ni prison mbi cyane muzi ya Munzenze, yuzuyemo abana, ba bana bakundaga kuzerera mu mujyi bishakira ubuzima. Abo bose barabatoraguye babajugunyamo, bakagenda bapfa urusorongo. Huzuyemo abasaza batagira kivurira, abagore, abagabo batandukanye. None ngo buri munsi hasorwamo imirambo ibihumbi n'ibihumbi by'aba bapfiriyemo kubera iyicwa rubozo no kwimwa ibibatunga. Harimo sisiteme y'uko bashyizeho sisiteme y'uko abakeneye ababo bazinduka kare iya Rubika saa 11:30 bakiyandikisha, bakandika ku gapapuro aho bagomba abari gushakisha ababo, kuko ntibaba bazi aho abantu babo babajyanye. Hari igihe ujya muri Munzenze babajyanye kuri province, assemblée provinciale, babajyanye mu Ngoma, babajyanye kuri Shiyemesha, ukaba utabizi. Ariko kubera ko Munzenze ariyo prison izwi, niho bajya bakiyandikisha, ubundi bagatonda umurongo guhera mu gitondo saa 11 ukagenda ugera saa 11 nimugoroba bataragusubiza. Iyo ugize amahirwe bakagusubiza ukamenya umuntu wahari ataricwa, ubwo wenda bagize amahirwe ko atazicwa, icyo bakora bagusaba amafaranga akayabo. Hari abo basaba amadolari ibihumbi 10, ibihumbi 50, ibihumbi 100, ibihumbi 5, bitewe n'uko bakubona. Murumva ayo mafaranga mu gihugu kitakigira imirimo, mu gace katakigira ikintu na kimwe gituma umuntu yabaho, murumva byagenda bite? Hari n'ababasaba amanyarwanda kuko amenshi asigaye akora mu mujyi wa Goma. Ayo mafaranga bakababwira ko wowe kugira ngo bajye kuvugana na shefu babafunguze. Kubera ubu buryo abaturage b'abakongomani babayemo igoma bavuga barangije kwiheba, barangije gutakaza icyizere, bakaba basigaye bibaza niba Imana ibaho cyangwa itabaho. Barihebye, baribaza bati guverinoma yacu yagiye he ngo idufashe? Kubera kubabara bakicwa bakabura ubarengera. None wowe ubwo rero agakomeza avuga ati none wowe rero ijwi ryawe rishobora kugera kure, ndakwisabiye ubatabarize kuko bagiye gushira. Tujya twumva hari ibiganiro Muzarendo wa mugabo akorera kuri shene Yamenye Impamvu TV twese dukunda, atumubwire ko Kabila yao inaisha kama banaweza bafanye kitu. Aho yabikoze mu Giswahili, ariko navuga ni ubwoko bwabo burarimbutse, niba ari icyo gukora bagira icyo bakora. Atari ibyo nta muntu ubanza bazasanga igoma, cyane cyane abo mu bwoko bw'ababantu baribasiwe cyane, bari kuremburwa. Imana ibafashe ibarinde, mugire imbaraga zo gutabara bene wanyu bagiye gushira. Ubu ni ubutumwa yahaye Abazarendo. Arakomeza agira ati urugero rundi naho mu cyumweru gishize hari abana 3 basohotse mu gipangu bameze nk'abatembereye. Umwe muri bo, abana batoya pe, umwe muri bo w'imyaka hagati y'3 n'4 abona abasirikare batambutse, ati dore abasirikare baba mama 23 barahise. Nuko umwe muri abo basirikare ahita arasa ako kana agatsindaho. Abandi bana babibonye barahunga banabikubita hasi. Abasirikare tabigendera baravuga ngo
aka kana buriya ibyo kavuga kaba kabibwiwe n'iwabo ahubwo wajya kubarimbura. Icyo gihe wenda bagize ishaba uwo munsi ntibagiye ariko bashobora kuba baragiyeyo nyuma, ubwo abana barahungabanye. Eh? Murumva ibintu biri gukorerwa i Goma. Arakomeza agira ati rero muvandimwe wamenye impamvu TV ubutumwa turakwinginze uzanabugeze kuri nyakubahwa perezida Kisekedi atabare abaturage be kuko barashize pe. Urakoze, urakoze, nanjye ndagushimiye muvandimwe kuri ubu butumwa utabarije abaturage b'i Goma. Ndacyasubiramo ya mvugo ngo biza tubireba tugaceceka. Abakongomani b'abagambanyi, abakongomani b'abagambanyi barimo n'iriya njiji ngo ni inanga, so nta kwanga kwita nabi ni inanga kuko bashyize mu kaga abaturage babo, bari kwicisha abaturage bene wabo kubera ubugambanyi. Abasirikari batumye uriya mujyi ugwa. Ibi ntibiri kuba igomba gusa, biraba ni Bukavu, biraba Rucuru, biraba muri Warungu, biraba muri Kabare, biraba muri Karehe, bari bari no kototera Warikare, bari no kwitotera za Mwenga. Aho bari bari no kwitotera za Nuze muri ka gasantere mwumvise barwaniyemo, bakaza kwirata ko bagafashe batagafashe. Nzibira, za Mpeti, za Mweso, byose biri kuhabera, za Gicanga, za Bunagana, hose bararimbura. Ubu nuko tubivuze, ariko ibintu biraturuka ku bugambanyi, ku bujiji, ku bugoryi bw'abakongomani bemeye gukorana n'umwanzi kubera igihe kirekire bamaze igihe bategurwa nabi kwanga igihugu cyabo. Imyaka irenga nka 60 ku bwa Mobutu ntibigeze bategurwa gukunda igihugu cyabo, babateguye kurangara mu miziki. Ku bwa Kabila bategura gutanga igihugu cyabo kukigurisha, ndetse igihugu kijya mu maboko y'abanyamahanga bari bagifata ibyemezo. Abakongomani bahinduka indangare, batangira kwikuramo igihugu cyabo, baracyanga kuko hari n'abavugaga bati nubwo bagitanga ntacyo bivuze. Bakanga umuntu bakavuga ati nubwo igihugu cyagendeye kuri muntu akavaho. Ibyo kandi no mu Rwanda byabayeho. Habyarimana aveho ibindi nta kibazo, nubwo igihugu cyagenda, nubwo bafata byumba, hari ababivuze ariko perezida akavaho. Ubwo ni ubujiji. Ubutaka ni ikintu gikomeye, iyo ubutakaje niho umenya uko icyo watakaje. Ubu bwicanyi rero kubera uburangare bw'abenegihugu, kubera ubujiji, kubera kutamenya, Imana yavuze ngo nubura ubwenge no gupfa uzapfa. Kandi ngibi biri kuba, nubura ubwenge no gupfa uzapfa. Nagira ngo jyewe nemeze ko 94 abahutu babuze ubwenge, niyo mpamvu bapfuye barashira. Ntabwo bashize, haracyari abagihanyanyaza mu gihugu no hanze, ariko babuze ubwenge. Dore rero rya jambo ry'Imana aho riba ryikubiye, iyo ubuze ubwenge no gupfa urapfa. Ntabwo Imana ikurengera kuko yaguhaye ubwenge ngo ubukoreshe. Inkotanyi zitagiye kugera amajanja, ubuze ubwenge bwo guhunga urapfa. Zirakwegereza, nta rukundo na ruke zifitiye abanyarwanda n'abashumba, habe n'ubusa, nta mpuhwe, nta kintu na kimwe bapfana n'abantu bari mu Rwanda. Barakongosheje, uremeye, urapfa, ubuze ubwenge. Nawe mukongomani, wowe watangiye kurwanya abavantara, ababicanyi, baguciye inyuma batari ko waretse tukaganira, urapfa ko barakubeshya. Ibi bintu byose iyi tekinike, nahoze nkurikira ibiganiro Dr Jean Claude Ndungutse ari kunyuza ku mashende bijyanye n'amateka y'abahutu, aho abahutu barwanaga rwose bagahagarara ku butaka bwabo no ku bantu babo, hanyuma babona binaniranye bakaca inyuma bakajya kubareshya bakababeshya,
hanyuma bakabaritura kubera kubura ubwenge bagapfa. Kwemera ikintu cy'umwanzi, iyi ngaruka ni ukupfa, urapfa. ariko bari bari gupfa, bari kwicwa nande n'umwanzi, ntabakunda, ntazigera bakunda, kandi uzabarengera nibo ubwabo. Ibyo rero ndagira ngo mbihereho mbereka icyo ubutegetsi bwa Kongo butagifite ububasha muri kara gace, ariko buri kugerageza burwana, icyo buri gukora kiduha icyizere ko bitinde bitebuke wa mugani ni ububabare bw'umugore uri kunda, ariko agahu k'imbwa, agahu kagiye kubona umunyutsi. Reka twumve icyo nyakubahwa Perezida Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo yavugiye muri Loni, biduhe icyizere. Ndajya guhindura mu Kinyarwanda kugira ngo Abanyarwanda batumve Icyongereza babyumve, nubwo iyi disikuru nayinyujijeho ku bantu bashobora kumva Igifaransa gusa. Le conflit armé qui perdure dans mon pays en est une illustration tragique. Depuis 3 décennies, la paix et la sécurité sont brisées à l'est de la République démocratique du Congo. Ati ishyano ry'intambara riri kubera ku butaka bw'igihugu cyanjye, mu burasirazuba bw'igihugu cyanjye, ni urugero rufatika rw'akaga Loni ifite, bw'uko Loni ntacyo yagezeho. Ati hashize ibinyacumi bitatu, imyaka irenga 30, hari kubera ibintu biteye ubwoba mu burasirazuba bwa Kongo. Cette guerre s'est muée en une entreprise prédatrice. Elle dépasse depuis longtemps les seules dimensions militaires ou géopolitiques. Ati iyo ntambara yahindutsemo igicuruzwa, uburyo bwo kubona amafaranga, irenze gusa umugambi wo kurwana, ahubwo ni uburyo bwo kwiba, gusahura, wirengagije ubuzima bw'abandi. Elle vise à piller nos ressources, effacer notre mémoire collective et détruire nos communautés. Ata igamije kudutwarira umutungo wacu, kuwiba, kuwusahura, kuzimya ibyo dushobora gutekereza n'amateka yacu, no kuburizamo, no guhindura uko abantu bari bateye n'uko abantu bari batuye, gusibanganya ubwoko, gusibanganya ubwoko. Les conséquences sont désastreuses. Des millions de morts, des familles décimées, près de 7 millions de déplacés internes, femmes et enfants pris pour cible, des villages rayés de la carte, des générations sacrifiées. Ati ingaruka ntizibarika, abantu za miliyoni bamaze kwicwa, imiryango yazimye, imidugudu yasibwe ku ikarita, murumva, abantu bavuye mu byabo barenga miliyoni 7, ndetse n'abantu bagenda bahindurirwa aho bari batuye, n'ibindi byinshi bigamije kurimbura inyokomuntu. Dans plusieurs régions de l'Est, tous les marqueurs d'un projet d'extermination sont réunis. Ati mu kara gace k'iburasirazuba, ibipimo byose byerekana ko hari irimburwa ry'ubwoko cyangwa ry'abaturage ba Kongo biruzuye. Les Nations Unies elles-mêmes, à travers le rapport Mapping, ont documenté l'ampleur des atrocités. Ati Loni ubwayo binyuze muri raporo Mapping, iragarutse 2010, hari n'izindi raporo zasohotse ubu ngubu zerekanye uburemere bw'ubwo bwicanyi, bw'iryo ibara atrocité n'ibara n'agahomamunwa. Ce n'est pas seulement un conflit, c'est un génocide silencieux qui frappe le peuple congolais depuis plus de 30 ans. Ntabwo ahangaha ari amakimbirane, si intambara gusa, ni jenoside yateguwe kandi igamije kurimbura abaturage ba Kongo. Mwumva amashyirero. En juillet dernier encore, plus de 300 civils, dont 48 femmes
et 19 enfants ont été massacrés dans le territoire de Rutshuru, ati ejo bundi mu kwa karindwi honyine abasivile barenga 300 barishwe harimo abagore 48 n'abana 19 muri Rucuru par l'AFC M23 avec l'appui des forces de défense du Rwanda. ati bishwe nande na AFC M23 bashyigikiwe n'ingabo z'u Rwanda. aha dubyumve ninde ubikora mu Rwanda n'inkotanyi. u Rwanda turabara rubeshyera. Ces crimes ne sont pas isolés. Ils s'inscrivent dans une continuité macabre. Je remercie les États-Unis d'Amérique d'avoir pris l'initiative le mois dernier. ati ubwo bwicanyi ibyo byaha ntabwo ari ibintu wavuga ngo ni ibintu wafata gutya, byinjira mu mugambi mubisha wateguwe wo kurimbura abantu. ati ndashimira leta zunze ubumwe za Amerika ku ngamba ku byo yemeye gukora De convoquer une session extraordinaire du Conseil de sécurité pour examiner ces massacres documentés par Human Rights Watch. ati yafashe icyemezo cyo gutumiza akanama k'umuryango w'abibumbye gashinzwe amahoro ku isi kugira ngo bagire icyo bavuga kuri ubwo bwicanyi bwari bwagaragajwe n'umuryango urengera uburenganzira bwa muntu Human Rights Watch. Pour mettre un terme à ce conflit, le Conseil de sécurité, par sa résolution 2773 du 21 février 2025, a notamment exigé le retrait du M23 des villes de Goma, Bukavu et de toutes les zones sous son contrôle, le démantèlement des administrations parallèles instaurées en violation de la souveraineté de la République démocratique du Congo, ainsi que la cessation de tout appui direct ou indirect au M23. ati kugira ngo ibyo bicike, inama y'umuryango w'abibumbye ishinzwe amahoro ku isi yafashe umwanzuro 2773 wo kuwa 21 z'ukwa gatatu 2025 wasabaga mama 23 kuva byihuse nta mananiza mu mujyi wa Goma na Bukavu no kurekura ibice byose wigaruriye no gukuraho ubundi butegetsi yashyizeho bubangamiye ubusugire bw'igihugu no guhagarika byihuse ubufasha ubwo aribwo bwose burimo n'ubufasha bw'u Rwanda. Je salue à cet égard le leadership du président Donald Trump, qui a créé les conditions d'un dialogue ayant conduit le 27 juin 2025 à Washington à la signature d'un accord de paix entre la République démocratique du Congo et le Rwanda. ati ndaboneraho gushimira Perezida Donald Trump kuba warakoze ibishoboka byose hakabaho ibiganiro byaze kugera ku masezerano y'amahoro hagati y'u Rwanda na Congo yo kuwa 27 z'ukwa gatandatu 2025. ayo nayo akaba ari ayo kwishimira. Cet accord engage expressément Kigali à un retrait complet et vérifiable de ses troupes et à la levée de ses mesures dites défensives. ati ayo masezerano abwira kandi agategeka Kigali, u Rwanda birumvikana, gukura abasirikare bayo ku butaka bwa Congo ako kanya, ndetse no gukuraho ibyo bise mu buryo bwabo bw'ubwirinzi kandi nta mananiza, nta kindi kintu basabye. Il prévoit également le désengagement, le désarmement et l'intégration conditionnelle des groupes armés non étatiques au sein des forces armées de la République démocratique du Congo et de la police nationale congolaise, la mise en place d'un mécanisme conjoint de coordination en matière de sécurité, ainsi qu'un dispositif garantissant le respect de l'intégrité territoriale et l'arrêt des hostilités. Bon, avuze n'ibindi biteganywa, murabizi harimo yuko mama 23 igomba guhita ihagarika imirwano, igashyira intwaro hasi, igashyirwa ahantu bakarebamo abantu bashobora kwinjira mu gisirikare cyangwa mu gipolisi, ariko barebye neza umwe ku wundi bitewe n'amateka ye, ndetse bagareba n'uburyo amahoro agomba kugaruka muri karere y'abaturage bagasubira mu byabo. Nibyo yavugaga. Le retrait des troupes rwandaises, la fin de leur appui au M23 et le retour de l'autorité de l'État congolais sur toutes les zones occupées constituent des conditions non négociables pour une paix durable. Ati rero gutaha kw'ingabo z'u Rwanda
zikava ku butaka bwacu, kureka gufasha mama 23 no gusubiza no gutuma ubutegetsi bwacu bwongera gusubira mu bice byose bano bantu bafite. Nizo ngingo cyangwa ni kondisiyo ni ibyo we usaba, ni ibisabwa byangombwa bidakeneye kongera kugibwaho impaka kugira ngo amahoro ashoboke. Mwumva ko Tshisekedi ni catégorique. Je demande aux Nations Unies de veiller à la stricte application de cet accord, désormais indissociable de la mise en œuvre de la résolution susmentionnée. Tant que ces décisions ne seront pas exécutées, le sang des innocents continuera à couler. Ndasaba rero Loni ko ibintu byemezo byose byabifashwe byagiramo uruhare kugira ngo byubahirizwe, kuko amahoro niba ibintu bitubahirijwe bigahera muri amagambo gusa, buri gihe amaraso y'intungane y'inzirakarengane azakomeza kumeneka. Dans la même dynamique, la République démocratique du Congo et l'AFC M23 ont signé le 19 juillet 2025 à Doha une déclaration de principe engageant les parties à œuvrer de concert à une solution pacifique. Ati muri uwo mujyo n'ubundi idoha hagati ya mama 23 na Kongo bakoze ibiganiro bagera ko gusinya amahame ngenderwaho ku itariki 19 z'ukwa munani 2025. Ayo nayo akaba yarasinywe mu rwego rwo kugarura aya mahoro. Je voudrais exprimer ma gratitude à son Altesse l'émir du Qatar, Cheikh Tamim bin Hamad Al Thani, pour son dévouement et son engagement en faveur de la paix en République démocratique du Congo et dans la région des Grands Lacs. Ashimiye kandi emiri wa Katari Tamim, amushimira ko yagize uruhare mu kugira ngo ibyo bintu bibe byabaho. Je souhaite enfin exprimer ma haute appréciation pour la coordination assurée par son Excellence Faure Essomina Gnassingbé, président du Conseil des ministres du Togo, dans le cadre du processus de Lomé. Cette dynamique procède de la convergence des efforts du processus de Luanda, conduit avec constance par son Excellence João Manuel Gonçalves Lourenço, président de la République d'Angola et président en exercice de l'Union africaine, et du processus de Nairobi, facilité par son Excellence Uhuru Muigai Kenyatta, ancien président de la République du Kenya. Ati kandi ashimira perezida wa Togo Nyasimba Yadema ku ruhare rwe afite mu gukurikirana ibyo bikorwa byaje bikurikirwa kandi n'ibyo Joao Lorenzo yakoze muri ubwo guhuza abantu, akaba kandi n'umukuru wa African Union cyangwa Afurika yunze ubumwe, ndetse bikaza bishyigikirwa nanone n'ibindi biganiro biyoborwa na Uhuru Kenyatta bihuza imitwe yari ifite intwaro muri Congo. Byose nabo gushimirwa. Ensemble, ces initiatives ont jeté les bases d'un mécanisme unifié de facilitation régionale. Ati ibyo byose byashyizeho uburyo bwo guhuza mu karere kandi byatanze umusaruro. Élan que nous comptons poursuivre pour préserver la cohésion continentale, renforcer la coordination entre les initiatives africaines et consolider un cadre d'action harmonisé afin de restaurer de manière durable la paix à l'est de la République démocratique du Congo. Ati ibyo byose byaba urwego rw'akarere, urwego rwa Afurika, urwego rwa Loni, bishobora kugira akamaro bigatuma amahoro atsimbatara muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo no mu karere. Notre objectif demeure inchangé: obtenir une paix juste, durable et vérifiable, non une accalmie factice et éphémère qui, depuis près de 30 ans, a trop souvent déçu l'espérance de notre peuple. Ati rero intego yacu ni ukubona amahoro arambye, asugiye kandi atari ay'igice, atari agahenge,
agahenge kagiye karangaza kakanabeshya abakongomani mu myaka 30 ishize, bikaba byarabaciye intege kandi bikaba byarabatereye icyizere. Turashaka amahoro arambye, igihugu cyacu kigatekana burundu, nicyo na muntu yavuga. Nous attendons de la communauté internationale qu'elle se tienne avec constance et courage du côté du droit. Turasaba ko umuryango mpuzamahanga wagira ubutwari bwo guhagarara ku ruhande rw'amategeko. À ce prix que la vérité l'emportera sur l'impunité et que la paix redeviendra possible. Ati ni kuri icyo giciro ukuri kuzaganza umuco wo kudahana, hanyuma n'amahoro agasimbura ibitashobokaga. Madame la Présidente, il convient de préciser que le processus diplomatique engagé avec toutes les parties au conflit n'exclut nullement la quête de justice et de réparation. Ati Madame la Présidente, najya bamenyeshe ko ingendo ibikorwa byose byakozwe muri diplomasi bigamije amahoro bidakuraho inzira y'ubutabera. Si le monde hésite encore à nommer notre douleur, nous n'attendrons pas. Nous en sommes les premiers témoins. Nous en serons les premiers artisans de justice. Ati niba amahanga gikomeje gutseta ibirenge kwita akaga twahuye nako, ibyago twahuye nabyo, izina ryabyo twe ntituzategereza, tuzabivuga kandi tuzabikora tuba mbere mu kwitangira ubutabera. Mais nous avons besoin de votre solidarité, de votre soutien et du respect plein et entier du droit international. Atariko dukeneye ubufasha bwanyu, dukeneye ko mudushyigikira, dukeneye ko mugaragaza nk'abantu bashyigikiye amategeko mpuzamahanga. La République démocratique du Congo ne sollicite ni charité ni commisération. Elle exige justice, vérité et dignité. Ntabwo Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ishaka ubufasha, ishaka kugirirwa impuhwe. Irasaba gusa ubutabera, amahoro ndetse no gusubizwa mu byabo, cyangwa reparation, uvuga ngo kongera gusubizwa agaciro kayo, tugasubiramo kayo. Du Congo ne sollicite ni charité ni ntabwo isaba charité n'urukundo, commisération. Impuhwe. Elle exige justice, vérité et dignité. Irasaba ubutabera, ukuri no kubahwa. Ça c'est bon, c'est trop fort. Irasaba ubutabera, ukuri n'icyubahiro n'agaciro, dignité. Wumva batanga amashyi rwose. Notre pays a tendu la main. Nous avons signé des accords de paix, accepté le dialogue, pris des engagements pour la réconciliation. Igihugu cyacu cyaramburiye amaboko ore wese. Twemeye kujya mu biganiro, twemeye gusinya amasezerano kugira ngo tugane ku bwiyunge. Mais une paix factice bâtie sur l'impunité et l'oubli n'est qu'un armistice précaire. Nyamara amahoro ya nyirarureshwa yubakiye ku muco wo kudahana ni amahoro y'akanya gato kandi ya nyirarureshwa. L'histoire ne jugera pas nos discours, mais notre capacité à reconnaître les crimes de masse, y compris les génocides, et à mettre fin à l'impunité. Très bien. Ati amateka rero ntago azareba ibyo twavuze amadisikuru, azareba ubushake n'ubushobozi bwacu bwo kwita no guhana ibyaha byibasiye inyokomuntu, jenoside, ndetse no kureba uko byarangira umuco wo kudahana ukavaho. Kazaho kandi tugasubiza inyuma. Madame la Présidente, la République démocratique pour la réconciliation.
Mais une paix factice, bâtie sur l'impunité et l'oubli, n'est qu'un armistice Bon, nyamara ngo amahoro ya nyaroreshwa yubakiye ku muco wo kudahana no kwibagirwa, précaire. ati ni nko gusinya amahoro y'igihe gito, ntusinya amasezerano y'amahoro y'igihe gito. L'histoire ne jugera pas nos discours, mais notre capacité à reconnaître les crimes de masse, ati amateka ntazareba amadisikuru meza twavuze, ahubwo y ububasha compris les génocides, bwo et à kwita. mettre fin Reka nze gasubiremo, akantu ni ingenzi cyane. qu'un armistice précaire. L'histoire ne jugera pas nos discours, mais Amateka ntazareba amadisikuru twavuze, notre capacité à reconnaître les crimes de masse, ahubwo ubushobozi bwacu bwo kwemera ibyaha byakozwe muri rusange, byakorewe ku bantu benshi, y compris les génocides, harimo na et à mettre jenoside, fin à l'impunité. no guca umuco wo kudahana. Madame la Présidente, Madame la la République Présidente, démocratique du Congo est un pays de vie, de richesse naturelle et de résilience humaine. ati Madame la Présidente, Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ni igihugu kiri mu buzima, cyuzuyemo imitungo kamere, gikeneye kubana n'abandi. Nous voulons contribuer à la paix mondiale, mais la paix commence par la reconnaissance de notre propre tragédie. Turashaka kugira uruhare mu kubaka amateka n'amahoro ku isi, ariko ayo mahoro agomba gutangirira mu kukwemera natwe ibyago byatubayeho, amakuba, tragédie, amakuba yatubayeho. J'adresse à cette Assemblée un appel solennel. Ati ngiye kubwira natuye ndanguruye iyi nteko ndi imbere yayo. Reconnaissez le génocide congolais, soutenez notre combat pour la vérité Tugende gake, nimwemeze jenoside y'abakongomani yakorewe abakongomani et la justice et aidez-nous à bâtir enfin une paix durable au cœur. La paix commence par la reconnaissance de notre propre tragédie. J'adresse à cette Assemblée un appel solennel. Reconnaissez le génocide congolais. Mwemeze jenoside yakorewe abakongomani. Soutenez notre combat pour la vérité et la justice. Mushyigikire intambara yacu kugira ngo haboneke ukuri n'ubutabera. Et aidez-nous à bâtir enfin une paix durable au cœur de l'Afrique. Ati noneho munadufashe kubaka igihugu cy'amahoro mu mutima wa Afurika. Nous demandons que les Nations Unies instaurent un régime de sanctions ciblées contre les auteurs des crimes économiques, mais aussi des crimes de guerre, crimes contre l'humanité et crimes de génocide. Turasaba umuryango w'abibumbye ko watangira gufatira ibihano by'ubukungu ku bagize uruhare mu gushoza intambara n'ubujura muri cya gihugu cyacu, ndetse no gushyiraho uburyo bwo guhana ibyaha byahakorewe birimo ibyaha by'intambara, ibyaha byibasiye inyokomuntu n'ibyaha bya jenoside commis à l'est de mon pays, et qu'elles soutiennent toutes les actions visant à tarir les circuits illicites d'approvisionnement en minerais qui financent depuis des décennies la guerre et la tragédie humaine. Ati noneho baganahagarika ibikorwa byose biganisha cyangwa bitera inkunga izi ntambara zakururiye akaga abaturage bacu muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo iburasirazuba. Ces actions doivent être conduites avec l'appui de l'Union africaine, des Nations unies et de nos partenaires au développement, en impliquant les États limitrophes, les entreprises qui achètent et transforment ces minerais du sang, les institutions financières par lesquelles transitent les flux, ainsi que les organisations de la société civile. Ati ibyo bikorwa byose byagombye guhurirwamo
n'inzego zose zitandukanye, ibihugu bitandukanye, imiryango itandukanye, ibihugu by'abaturanyi ndetse n'imiryango yose igira uruhare mu gucuruza ayo mabuye y'amaraso. Je le dis solennellement devant cette Assemblée. La communauté internationale a le devoir moral et politique de reconnaître cette tragédie pour ce qu'elle est, un génocide. Ati ndabivuze natuye neruye ku mugaragaro, umuryango mpuzamahanga ufite inshingano yo kwemera iyi jenoside yatubayeho uko iri, ibi byago byatubayeho uko biri, ni jenoside, ni jenoside, et d'agir en conséquence. no kugira icyo bakora mu maguru mashya, bakabikoraho, bakagira icyo babikoraho. Le silence et l'inaction face à ces crimes s'apparentent à une complicité. Nous demandons... Vraiment, ati guceceka no kutagira icyo mubikoraho bizahita byitwa ubufatanyacyaha. Bamuhaye amashyi. Nous demandons la mise en place immédiate d'une commission d'enquête internationale. Ati ndasaba ko mu maguru mashya hatashyirwaho itsinda ry'abagomba gukora iperereza mpuzamahanga indépendante et dotée de moyens pour établir la vérité, rendre justice aux victimes et rompre le cycle de l'impunité qui nourrit ce drame depuis des décennies. Ati turasaba rero ko iyo komisiyo y'iperereza yashyirwaho igahita itegura uburyo bwatuma hacika umuco wo kudahana, hakurwaho abantu bose bakora ibyaha muri kariya karere birangira. None aha ngaha inkotanyi ziri ubanza zirara zidasinziriye. Ibi bintu birakomena, bahise berekanaho abanyarwanda baribona bakonje bafite ubwoba muri iyi nteko. Madame la Présidente, le terrorisme demeure une menace grave pour la paix et la sécurité internationale. Aucune région du monde n'est épargnée. Après l'Asie, l'Europe occidentale et l'Amérique du Nord, ce fléau s'enracine en Afrique et déstabilise plusieurs sous-régions. Aha rero agiye mu bindi, reka tube duhagaritse, ari kuvuga ibijyanye n'iterabwoba, ariko mwumvise neza bya bindi biri kubera i Goma ni ibikiseke dari kuvuga, ni jenoside bari gukora kandi bari kwikora barazwi, bari imbere. Rero ni ikibazo cy'igihe, ntibagire ngo bari kubikora batabibona. Amahanga arabibona, abaturage bari kubitangamo ubuhamya nk'uko tumaze kubivuga. Mwumvise icyo umukuru w'igihugu abivugaho n'icyo yabivuzeho muri Loni. Nimutegereze, Imana itanga igisubizo. Ndagira ngo rero wowe wankurikiye ntiriwe mbatindira, mpagarikira ngaha mbaragiza Imana. Uyu munsi ku banyafurika y'Epfo bizihije umunsi w'umuco, babyita Heritage Day, umunsi w'umuco, akaranga kabo, amateka yabo kuko bayakomeyeho. Wowe aho uri, umunyarwanda muhutu, umunyarwanda mututsi, wameneshejwe na bari abashumba bigaruye u Rwanda bakujya mu nyungu zamatse ibihugu, nta muco ugifite, uri mu mico y'abandi. Haranira gusubirana umuco wawe, haranira gusubirana umuco wawe, haranira kurwanira ubutaka bwawe, haranira kurengera abawe bari kurimbura. Ndumva rero nabifuriza gukomera. Wowe ukihumeka, gira birthday, happy birthday, joyeux anniversaire. Wowe ukibuka ibyakubayeho byiza cyangwa bibi, ndakubwira ni ubyibuka ubitekerezaho kandi ubiguha isomo, nibyo twita yubire. Kandi n'abandi bose bitewe n'ubuzima barimo, ndabihanganishije abaturage b'Igoma, ndabihanganishije, ntihanganisha abanyarwanda barenganwa, kandi mbabwira nti ni igihe cy'igihe, twese hamwe tuzatsinda.